Bigeze kuza urogoye abantu, ushaka iki wa mushenzi? Umva wanjye, nta soni, nta soni ukamena. Nagukubita. Nanjye nayikumenaho. Kandi sinagikubita ivide ndakaza murezera nk'uyu biturutse. Niko wanzaya ase. Umushenzi w'umugore njye nawe. Umva, ntabwo, umva wanzaya. Ubundi ninde ukubwiye ko ndi hano? Ninde ukubwiye ko ndi ahangaha? Kariya kagore iki se? Ese ni umugabo wawe? Ngo ni umukozi wawe cyane niwe usigaye? Ese akubwiye ko uri hano gusa kumara iki? Uyu ni umugabo wawe? Ni umugabo wanjye uriya. Ariko ubundi ubundi mwagiye mushaka abanyu bagabo. Ni ukuvuga ngo kuba gusiga mu nzu akasakundira nuko hari icyo nkurusha, urabyumva neza? Ziba N'undi munsi wanjishiwe y'umugore nagushanyinisha. Baragushatse. Niba barashatse suri kuvuga iki? Eh. Kandi nakurobora Umva, sha. Toka ndaya we, amashweka nawe ntako ari kumwe nayo imbere. Njye nagukubita wana. Ukubita Nakwasa. nde wowe? Ukubita nde? Nakwasa rero wa mugore we, icyo nagusaba ngumanye nawe njye nakurobora, ntabwo njyanye na Urobora nde se wowe? Urobora nde? Ngaho ufata umugabo wawe umucyure, njyewe nkwiyamye. Wiyama nde sa? Ubwo ndaya we, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Fata akagabo kawe Umugabo wanjye, mutahe. ndakwiyamye. Njye niba gusiga Ni umugabo akaza wanjye kandeba nyine, ni ni umugabo umugabo wanjye. wanjye akurusha. Ni umugabo aha wowe se. Murezi namukubita amara yanjye. Vayo dutahe, vayo tahe. Akoreka muri. Vayo tahe, taha se. Ntunyigwishirize, ntabwo nasangiye nawe. Wakwe wese inkweto ziri kukuvamo, ntabwo zigukwira, taha. Gusa byagenze neza pe. Byagenze neza. Kumva fresh. Wishimye? Byadanje. Ariko se Cyana cyiza naryoshye. Kankubaza akabazo, uriya mwana bakubaza ni mwana ki? Ibyo umwana uri kumbaza njye. Sobanurira kuko Uri kuvuga uriya mwana, uriya mama yaje kumbaza. Man, nyine hari agapeti ni akana nyine kuri mudamu gatiriwe twana petit frère, kandi petit frère turasa. Ubwo rero mama yambonye agira ngo ngende iwe, birangira nyine aje kuvuga ngo umwana ari kumva ntabwo ari njyewe ta. Cye ntabwo naguca inyuma umwana mwiza nkawe. Ah, nta kundi nyine, ubwo niba utambeshya n'ibindi nzabimenya, ariko Yashimisha wumva wowe Imana ubiye ikibazo, ntabwo ushobora guca inyuma ta. Nta kibazo. Don't worry kabisa. Reka nitahire, nta kibazo. Yego, bye. Nshyize bye. Mwah. Aha turi kumwe. Sawa. Ugende neza Hi. mama. Gira wa mushenzi we. Karame mabuja. Kwirukana tanyakoje wiki. Muraho neza. Ndavuze ngo nkuburi wa ikunsuza usuhuza nde n'umunwa wawe mubi. Mwese mabuja byagenze. Ngiro nagutapa ujye uvuga ibintu uzi, ninde ukubwira kugenda uvugavuga ibintu wabonye? Mabuja nyine. Si ubundi ni ibiki navuze mabuja? Wagiye kubwira uriya mugore ngo umbonye mu kabari ndi kumwe n'umugabo we, ninde wari ubigutumye? Nyine mabuja, nyine nabonaga ari umugabo ariko. Se mabuja Ninde nyine. wakubwiye ngo ujye kubwira uriya mugore ko wambonanye n'umugabo we? Kandi ngiro nzakwereka. Mabuja nyine. Kabiri gatatu nkubone wasohotse iwanjye, ndavuze ngo None se- nkubure. None se mabuja ko najyaga ntaha nimugoroba ukaba ushaka kunyura nyine saa 9. Ndavuze ngo mvira mu rugo wowe, ugenda uvugagura uvuga ibintu utazi, arinde ubikubwiye? Ninde wakugize umunyamakuru w'ahangaha? Se wari uri kugira ngo mubeshye nyine niba. Nese wamubeshyaga yarakubajije ahantu Nyine- nijye waranshinzwe? None se uri. Ndavuze ngo zinga ibyawe nkubone watashye. Se mabuja kuko. Ntabwo ngushaka iwanjye, taha. Se mabuja kuko muzi ko ndajya he kuko muzi nyine ubu ngubu muruzi. Ngiro ndakubwiye ngo ushaka uba uwanjye afunga umunwa. Noneho ndahita ngufunga mabuja, mumbabarire. Urafunga se Ni ukuri. cyangwa washyiraho ingufuri? Ni ukuri mabuja, mumbabarire ndahita ngufunga. Ndavuze ngo nkurimo amafaranga angahe? Nyine ni 20,000 gusa. Ndaguha n'30,000 ariko nkubura iwanjye. Se. Uhita utaha sinzongere no kwakira, uhita utaha sinzongere no kukubona ahangaha. Se Mubone mabuja. Mubone mu bitugu, akira nkongere n'1000 ugenda wishimye. Ariko mabuja ni ukuri rwose. Ngaho genda nkubure, amagambo yawe ndayahazi, ugenda neza. Bite sister? Ni byiza. Na nubwo ntabwo wamenyera amakuru y'umwana wanjye, bajya bambwira ngo akundana na Vara. Na n'ubu nturamubona? Mwana we, ntago mbizi pe, ntabyo nzi. Ariko se urabizi neza ko bakundana na Vara? Niko bandana. Vara wa wundi nyine? Wa wundi niba nawe mukundana simbizi. Ntabyo nzi rwose, nta makuru mfite. Ntabyo nzi. Okay, kanigendera ubwo nugira amakuru umenya uzamubwira. Mugende mukomeze mushakishe wenda muzamubona. Umwana we. Kumbi burya Vara akundana na Heju. Heju. Bonye yapfuye. Si. Ivara taka fire. Birashoboka, ubabwire ko iyakaremye ari ikamena. Hatana, hatana. Hariya uriya ni iki? Ninde wari ukurikiye hariya? Oya, Ni uriya agakapu ninde? narebaga. Agakapu usakarebaga mu iki? Nako ni umukobwa. Kwa mugabo uranze, uranani, ariko ni iki warebaga? Uriya mukobwa asa murebaga hiki? Mbese ubundi ikibazo nkoze ni iki? Ikibazo ukose, turi kujya gusenga, uri gusigara urangara ureba abakobwa yo kugenda. Uriya mufitanye gahunda? Bo ikiriho. Fata n'ibishakoshi byawe, Heza, hereza telefone heza, yanjye. fatwa ibyawe. Reka njye no kwinywera Ntabwo inzoga kwa Bazili. Ntabwo najya gusenga njye hejuru yawe. Mukicaze hano. Soma se. Wa mujinga we. Urabona aho uhereye ngewe umutwe, urabona atunganya ubwenge koko? Niko, urabona atunganya ubwenge wa murezi? Ha? Urabona atunganya ubwenge? Mfasha mukajyana hariya hepfo bariho ngasanga ngewe uranyuma mukangure mu maso, ndaje ngewe mwashakira ibintu bakorera mugende.